Banyarwanda kazi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba turabasuhuje turi ku wa mbere tariki 5 ukwezi kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2020 mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene mpora musanga inshuti muteze amatwi mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kuganira ku bintu 10 bibi cyane biba mu muryango nyarwanda kandi mu byukuri bigaragara ko ari ikibazo gikomeye ndetse nkaba mvuga ko umuryango nyarwanda ubashije gukosora ibi bintu 10 waba umuryango muzima w'intangarugero ntabwo rero ari ibintu 10 gusa ahubwo ni ibintu 10 nge nanga urunuka niba nawe ubyanga urunuka uzatwandikira utubwire niba ubona ntacyo bitwaye nabyo uzabitwandikira utubwire ariko mu byukuri mbibabwiye kubera yuko ari ikintu mbona kibi cyane mu muryango nyarwanda kandi cyagiye kirushaho kuwusenya. Inshuti muteze amatwi muri ibyo bintu 10 nanga urunuka kandi bigaragara mu muryango nyarwanda byatumye umuryango nyarwanda ugera habi tubona ubu ngubu. Icya mbere muragira muti ni ikihe? Icya mbere ni ubwoba bukabije. Ubwoba bukabije. Mu byukuri inshuti muduteze amatwi kugira ubwoba ntabwo ari bibi ndetse ntekereza ko burya ntihazagira umuntu ukubeshya ngo ntagire ubwoba umuntu wese uwo yaba ari we wese uko yaba akomeye kose ibyo yaba atunze byose hari igihe kigera akagira ubwoba urugero tutagiye no mu bindi byatera abantu ubwoba dufatire no kuri iki kintu cya corona gusa hari abantu bakomeye cyane kwizeraga nk'abanyembaraga bari baraduhahamuye ariko ubu nabo bagize ubwoba barihishe ntibagaragara ntibasohoka bivuze yuko rero umuntu wese muri we habamo ikintu cyitwa ubwoba bivuze rero ko ubwoba mu byukuri si ikintu kibi cyane ko bushobora kugukiza cyangwa se bukanakwicisha ariko noneho icyo nshaka kuvugaho kibi nanga urunuka kubigendanye n'ubwoba n'ukugira ubwoba bukabije. Ubwoba bukabije bukoresha umuntu amakosa menshi cyane. Ubwoba bukabije ubwabwo ubungana n'urupfu kuko burya hariho n'abantu bajya bagira gutya bakanapfa akagira gutya umutima rwose ukarekurana kubera ubwoba. Ubwoba ubwabwo n'urupfu iyo buramutse bukabije ariko noneho bushobora no kugukoresha amakosa. Burya kugira ubwoba bukabije bishobora gutuma uhemukira uwo utagomba guhemukira bishobora gutuma ukora igikorwa kitari cyawe utatekereje. Ubwoba bukabije bushobora gutuma mu byukuri mbega buzana byinshi mu bitekerezo namwe ariko utekereze kuba umuntu ashobora kugira ubwoba kugeza ubwo yumva ibintu byose byahagaze mu buzima bwe. Ubwoba bukabije ni ikintu gihagarika ibitekerezo byose bindi wari ufite kuko iyo wagize ubwoba bukabije uhita wumva no gutegura imishinga ntacyo bikimaze bituma utakaza icyizere cy'ejo hazaza bituma wumva kubaho ntacyo bikumariye. Ubwoba bukabije uba wumva ahubwo icyaba cyiza ari nuko wapfa kugira ngo wende udakomeza kubana nabwo. Icyo kintu rero abanyarwanda turakigira cyane cyo kugira ubwoba ugasanga umuntu ntakigira ibitekerezo asigaye agengwa n'ibitekerezo by'abandi bantu kubera kubatinya gusa kumva yuko adakoze ibyo bamubwira byaba birangiye nyine ari rwo rupfu. Ubwoba bukabije butuma wemera ikandamizwa uko ryaza risa kose. Ikintu cya kabiri nanga urunuka kandi kigaragara mu muryango nyarwanda ni ukumvira bikabije. Kumvira bikabije nongereho ko kumvira ari byiza ariko kumvira bikabije nabyo bijya gusa no kugira ubwoba bukabije kuko nabyo bituma ukora ibikorwa bitari ibyawe. Nimutekereze ko mu muryango nyarwanda abantu bajya bategeka abandi umuntu akaba atari umwicanyi ariko umuntu w'umwicanyi akaza akamubwira ati genda unyicire runaka kandi wadasanzwe ari umwicanyi rimwe na rimwe akabikoreshwa no kuba afite ubwoba bukabije ubundi akabikoreshwa no kuba yumvira bikabije kumvira bikabije ukavuga uti rwose ni ntakora icyo asabye arabifata nko kumusuzugura arabifata umuntu akagenda akaba yahemukira mugenzi we akamwica umuntu bakaba bamubwira bati gibunaka kandi mu byukuri abibona ko kujyayo atari ngombwa abibona ko birimo ingaruka runaka ariko agafata inzira akagenda gusa akagenda
kumvira bikabije. Ibi kandi ntago biba mu baturage bo hasi gusa, bigaragara no mu bantu bo hejuru bitwa ko bize biza bitwa ko ari abategetsi, nabo bibagaragaramo umuntu ari ministre, umuntu ari umusirikare ukomeye officier superieur, umuntu ari umusenateri, umuntu ari mayor, bakamubwira ngo genda ukora ibi, akavuga gusa ngo kubera ko mbibwiwe n'umuntu uri hejuru yanjye, ntabwo ndi burebe niba ari bibi cyangwa niba ari byiza, ngomba kumwumvira. Ibyo tujya tubibona abantu barimo bakora ibikorwa bibi, gusenyera abaturage, gufata inzira bakagenda bakajya gutera ikindi gihugu, atari uko bo bumva ari abarwanyi bagomba guhora barwana, ahubwo ari uko bagomba kumvira gusa. Muri 94 ubu dufite abantu bafunzwe, bafungiwe genocide. Muri bose iyo ugerageje kuganira nabo, kubagiye bagira ubushobozi bwo kuba bahura nabo bakababaza, bose barakubwira bati ni runaka wabidutegetse, ni runaka wabidushutse, twagombaga kumwumvira nk'umuyobozi. N'uyu munsi niko bimeze. Uba basirikare dufite cyangwa babandi bitwa ngo ni intore boherezwa kujya kugirira abantu nabi, aragenda gusa kubera ko runaka yamubwiye ati genda ujye gukora ibi, genda ujye kwicara runaka, genda ujye kurwana hanaha, genda ujye ku. Ni byinshi, ni muri byinshi. Umuntu ashobora kuba umujura adasanzwe, ari umujura muri we kamere yo kwiba itarimo, ariko kubera ko afite iyo nenge yo kumvira bikabije, bakamubwira bati muri iyo ministeri ukoramo mwari mufite bije wenda ya miliyari ebyiri, ariko turashakamo miliyoni 500 ziciye ku ruhande, urebe ukuntu zirimanganya uzizane, turashaka kuzikoresha iki n'iki, akabikora. Ibyo birakorwa cyane, ni ibintu tumenyereye mu gihugu cyacu. Mbega muri makeya, ikintu cyitwa ubwoba bukabije, ikintu cyitwa kumvira bikabije cyangwa gukeza abategetsi cyangwa se abantu bitwa ko badukuriye tukabikabya, ni ibintu bibi cyane. Ndetse ngewe ubwanjye nangurunuka, navuze ngo nawe ibyo bintu niba ubyangurunuka uzatwandikira utubwire, kubera yuko ni ibintu mba mbona dukwiriye gukosora mu muryango nyarwanda, kugira ngo byibuze tugire umuryango mu by'ukuri ufite indangagaciro zifite ireme. Niba tuvuze ngo kumvira, tukamenya ko kumvira kwacu kugendanye no gushyira mu gaciro, tukamenya ko kumvira kwacu kugendanye n'ukuri, ariko ntibibe kumvira gukabije kwa kundi gutuma umuntu akora amakosa atagomba gukora ahubwo yakoreshejwe n'abandi bantu. Ibi rero mbyangurunuka cyane, nkunda kumvira yewe, usibye n'abankuriye n'abari munsi yanjye n'abana batoya, ashobora kumbwira ikintu nkamwumvira, ariko kumvira bikabije nge mbyangurunuka. No mu bantu tubana, no mu inshuti zanjye, abo twamenyanye mu bihe bitandukanye, umuntu uzakenera ko mwumvira bikabije cyangwa nkamwubaha bikabije, rwose azabyihanganire, kuko jyewe icyo kintu ntago nkemera nk'ikintu gikwiriye. Ikindi kintu rero nangurunuka kigaragara mu muryango nyarwanda, ni ikintu cyo guhakirizwa. Ibi bintu byose ndagenda ngarukaho, nongeraho ko iyo gikabije gihita kiba kibi. Mu muryango nyarwanda tuzi inshinga bita ngo guhakwa, hakabaho uhaka, hakabaho n'uhakwa, ariko noneho iyo hiyongereyeho guhakirizwa biba bibaye ikibazo gikomeye cyane. Nuvuga ngo ubuhatswe bikabije, nuvuga ngo rero ushobora kuba umuntu runaka atunze ikintu runaka kandi nawe wifuza kugitunga, kandi ukabona yuko kugira ngo ukibone ari uko ugenda ukamwegera ukagira ikintu runaka umuha, cyangwa se ukagira icyo umukorera kugira ngo nawe ambega byenda gusa ubundi nk'ingurane, ubundi byenda gusa nk'ingurane. Ni nkuko naba mfite isambu nini cyane, wowe utagira n'ikibanza, noneho ukaza nkakubwira nti mpingira wenda uzajya umpa umubyizi umwe mu cyumweru, uzankorere wenda amezi atatu, nanjye nzagira gute, nzaguha ikibanza. Noneho rero iyo bihindutse guhakirizwa, wowe nubwo nakubwiye ngo umunsi umwe mu cyumweru, ahubwo noneho wowe wiyongerera hakawe ukajyuza gatatu cyangwa kane mu cyumweru. Guhakirizwa gushaka kwiyerekana nk'umuntu wumvishe cyane icyo shobuja agukeneyeho, kandi we mu by'ukuri wenda atari ko abishaka, w'icyo ashaka nuko umukorera bimwe yagusabye, hanyuma nawe akaguha inyiturano mwumvikanye. Ariko iyo bihindutse guhakirizwa ugashaka gushyira hakawe, bya bindi abanyarwanda bavuze ngo bamuhaye jari yiyongereraho butamwa na ngenda, ugasanga umuntu baramubwiye bati ariko inshingano yawe ni ugomba kugarukira, ariko kugira ngo shebuja cyangwa se uwo muhatse amwumve amubone nk'umuntu udasanzwe, we agashaka kwiyongereraho ibye birenze ibyo yasabwe, kugira ngo mu by'ukuri ahari yumve ko
yanejeje shebuja, ariko guhakirizwa ni ibintu bibi cyane kubera yuko bizana ikindi kibazo mu bandi bantu mwegeranye. Muzabibona nk'iyo abantu bakora muri entreprise imwe, wenda amategeko yo gutangira akazi ari saa moya no kugasoza wenda saa kumi n'imwe, hakagira umuntu bo gukunda akazi ni byiza, ntihagira umuntu wumva ko ndimo kuvuga ko gukunda akazi atari byiza, ariko noneho hari abantu bahakirizwa muri ubu buryo, ugasanga niba baravuze ngo ni saa moya aho kahagira saa kumi n'ebyiri, akaza agakora akazi ke n'akabandi kugira ngo shebuja nahagera asange we yahageze yakoze ibye yakoze n'iby'abandi. Niba bavuze bati ni ugutaha saa kumi n'imwe, abandi saa kumi n'imwe bakaba baratashye, wagasigaramo arebuzwa niki bariya batakoze runaka, kuki kiriya atagikoze reka nkimukorere, ibyo bivamo n'amazi imwe, ndabona runaka atakoze biriya kandi agomba kubikora reka mbikore. Ibyo ngibyo nibyo twita guhakirizwa. Guhakirizwa, guhakirizwa rero ni uguhakwa gukabije. Iyo bibaye bibi, iyo bibaye byinshi buri gihe, iyo bikabije bihinduka bibi. Reka mbaho urundi rugero rutoya. Dufite umusaza bita Rucagu Boniface mu Rwanda, yararebye aravuga ati kugira ngo ugire umutekano mwiza cyangwa ugire umutekano mu gihugu umve uri hutuje nta muntu uguhungabanya, nuko ugomba kwereka Perezida Kagame na FPR ko rwose ubakunda ukabigaragaza. Abanyarwanda bandi barabibyina bakabivuga bakagira gute, ariko warare baravuga ati ibi ntibihagije, ahubwo reka jyewe ngende nkoreshe cravate n'ishati biriho amafoto ya Perezida Kagame. Mu by'ukuri biriya ni ibintu biba bishaka kwerekana ko mwereke ko njyewe hari akarusho nashyizeho karenza akabandi. Ibyo rero nibyo bita guhakirizwa, n'abandi bakora ibindi bisa nk'ibyo ngibyo. Ikindi kintu nanga urunuka kandi kigaragara mu muryango nyarwanda ni uguhora mu matiko, ni uguhora mu matiko. Mu by'ukuri iki kintu banza ari uko nari nkiri umwana, bo simvuga ngo nari nkiri umwana cyane, ariko aho ntangiriye kumenya ubwenge bwo kwicara mu bantu bakuru, nkumva uko baganira, nkumva uko baganira ibibazo byo mu miryango, nkumva uko baganira ibibazo byo mu by'igihugu, nkumva uko baganira ibintu bitandukanye, nasanze abanyarwanda bahora mu matiko. Reka mbereke nk'ubu ni urugero, nshobora kugirana ikibazo n'umuntu runaka, uyu munsi tukagiranye ikibazo tugatongana yewe tukanacagagurana bikanasakuza bikaba bibi, ariko nkagenda nkagera hahirya nkatekereza, tuvuge ko nemeranwa n'umutima wanjye ko uwo muntu ari we wampemukiye, ariko nubwo ari we wampemukiye ntabwo binsaba kuzajya muhoza mu matiku ngo muhoze mu mazimwe ngo mpore ngaruka kuri kimwe twapfuye. Hoya, nubwo nemera ko ari we wampemukiye, nshobora kuvuga ntuyu muntu kubera ko yampemukiye ntandukanye nawe, wenda nta mubano udasanzwe tuzongera kugirana. Ariko Abanyarwanda kimwe mu bijya bituma duhora dufite ibibazo nuko usanga amatiku, nagiranye ikibazo na runaka nagi butare nakwicarana n'abantu b'ubutare nkababwira aho kugira ngo tuganire ibindi, nkatangira kubabwira wa muntu, nagi ikibungo nkatangira kubabwira wa muntu, nkatangira kuba mutekerereza nkavuga nibyo ntamuziho, ibyo na amatiku ubu urimo kurema ikindi kintu turi buze kureba hepfo cyitwa munyangire. Nuvuga ngo ayo matiku yawe utwo tuntu tutakuvamo urimo kugenda wandurisha abandi bantu, turaza kubyara ikindi kintu cyitwa munyangire, niba abo bibwira mu byukuri nta bitekerezo bafite byo kwiyungururira. Ariko iki kintu cyitwa matiku mu muryango nyarwanda kirahari kandi gihoraho, kandi ibi bintu mbabwire ngo ntabwo bigirwa n'abanyarwanda bamwe, kuko nabonye mu muryango nyarwanda bagira ingeso yo gutwarira ibintu mu bantu bo mu karere kanaka, batwarira ibintu mu bantu bo mu bwoko bunubu abavuye hanaha. Oya, ibi bintu nge mbabwira narabigenzuye nsanga ni ibintu birangwa mu muryango nyarwanda, ubwoko ubwo ari bwo bwose, akarere ko ariko kose, uwavuye hanze cyangwa warusanzwe mu gihugu, iki kintu cyitwa matiku kibabamo. N'uyu munsi no mu bibazo byose twagize nk'abanyarwanda bikomoka ku ntambara yatangiye muri 90 bikaza kugera ku bwicanyi bwabaye muri 94 bigakomeza n'intambara z'uyu munsi, mu by'ukuri iki kintu cyitwa matiku kigarukamo cyane, abantu bagahora bashaka ikintu kimeze nko gusopanyirizanya, ngiye aha naha ndavuga ibi n'ibi, ugasanga
biri miti kuri komeye cyane ritagamije kuzakiza igihugu ahubwo birimo ikintu bo ubikora abayumva ko arimo nko kwiproteja arimo kwirengera yerekana we ko ari umuntu mwiza ariko mu byukuri ahubwo barimo kurema ikintu cy'igisebo ku muryango nyarwanda kuko burya abantu tuganira baba bene wacu b'abanyarwanda baba abanyamahanga baratekereza barumva barakurikirana abenshi bazi amateka y'abanyarwanda ariko noneho tunavuye kuri ibyo bibazo by'ibibazo igihugu cyacu cyagize nk'igihugu nyine tunarebe n'abantu ku giti cyabo mu bushuti bw'umuntu runaka na runaka mu bushuti bw'umuryango n'umuryango wundi icyo kintu cy'amatiku kigarukamo iyo bagize akantu gatoya bapfa ugasanga umuntu abaye nkaho yihaye inshingano yo kuzenguruka isi yose cyangwa kuzenguruka imiryango yose agenda avuga akagerekaho n'ibitari ngombwa ariko burya nge nemera yuko uramutse ugize ibyo upfa n'umuntu ukabona mutari bumukomezanye muri gahunda watandukana nawe ariko ukareka amatiku kuko amatiku ni ikintu cyo kwangwa urunuka kuko ntiyubaka ahubwo arushaho kugenda arushaho gukomeza ikibazo ki rero ni ikintu gikomeye cyane kiri mu muryango nyarwanda. Hari ikindi kintu cyitwa ubugambanyi. Sinzi mu byukuri niba abanyarwanda bo hambere ndavuga ababyeyi bacu n'abasokuruza bacu niba nabo barakigiraga ariko muri kino gihe hari ikintu nanga urunuka cyane cyitwa ubugambanyi. Abanyarwanda badutswemo n'ikintu cyitwa ubugambanyi, kugambanirana. Benshi bavuga ko byatewe n'ubutegetsi aho usanga mu byukuri ubutegetsi bwarakoze ikintu kimeze nkaho ari nk'ubutasi bwinjira bukava ku rwego rw'igihugu bukinjira no mu miryango ku buryo usanga ababyeyi n'abana bashobora kugambanirana ku buryo usanga abantu b'abavandimwe mu muryango bashobora kugambanirana ku buryo usanga abantu bashobora kuva mu gihugu bakajya kugambanira abandi banyarwanda bari hanze ku buryo ushobora gusanga abantu bari hanze nabo ubwabo bagambanirana ugasanga ashobora kuva nka hano akajya mu gihugu kujya kugambanira bagenzi be asize hanze cyangwa ugasanga aranabagambanira bari kumwe ariko iki kintu cyitwa ubugambanyi ni ikintu cyo kwangwa urunuka ubugambanyi sinzi niba abantu benshi bagisobanukiye ariko tuvuge nge nawe twicaye hano turaganiriye dukoze umushinga runaka ubundi mu buryo bw'abantu bafite ubumuntu niba tuganiriye ikintu kumva atari cyo kidakwiriye uhita umbwira ko kidakwiriye ukanambwira ko udashobora kukijyamo ariko iyo umbwiye uti turakemeranyijwe tugifatanyijeho tuzagikorana hanyuma nyuma warangiza ukanyura inyuma ukagenda ukajya kugambana ukajya kubwira abandi bantu batari muri iyo poje ni ukuvuga ko umbereye umugambanyi iki rero kiriho cyane mu muryango nyarwanda kandi mu byukuri kizakomeza kusenya igihe cyose abanyarwanda batari biga kugikuraho nababwiye ko ari ibintu 10 nangurunuka bigaragara mu muryango nyarwanda muvandimwe rero uduteza amatwi ufite bagenzi bawe mubana mu muryango ufite bagenzi bawe mubana mu kazi ufite bagenzi bawe mukorana mu mirimo itandukanye muhurira mu bintu byinshi bitandukanye hirya no hino ku isi niba wumva udashaka kuzagira ingaruka zikomeye ni ukwirinda ubugambanyi kuko uko byagenda kose iyo ugambaniye abantu burya ntibitinda kumenyekana ntago bitinda kumenyekana byanze bikunze birashyira bikamenyekana kandi wa wundi wari wakwizeye iyo aramutse amenye ko ari wowe wamugambaniye umenye ko bihinduka inzigo ikomeye cyane ikindi rero cyari cya gatandatu tugiyeho nanga urunuka nababwiye ko ibingibi ibicumi nabatoranyirije ari ibyo nanga urunuka hari ikintu cyitwa kwakira akarengane cyangwa se kwemera kurengana ndatekereza yuko nimvuga akarengane abanyarwanda barabyumva vuba cyane kuko mu Rwanda ni igihugu cyakunze kubamo akarengane abanyarwanda bakarenganya bagenzi babo ubutegetsi bukarenganya abaturage abanyarwanda rero ni abantu bakira akarengane burya umuntu ntashobora kukurenganya atakurusha imbaraga oya burya inshuro nyinshi umuntu ukurenganya ni umuntu ukurusha imbaraga bigaragara ko agufiteho ubutware runaka burya rero niba hariho ikintu ugomba kwanga urunuka niba hariho ikintu ugomba kurwanya ugomba kwanga ko umutima wawe wakira akarengane donc avuga uti runaka yiyemeje kungirira nabi ariko nanjye nemeye kubyakira ibyo bintu biteye isoni
nemeye kubyakira, nemeye ko nizaduhura azajya nkurura umusatsi akankubita inkonji, nemeye ko igihashakiye azaza gasenya ibyanjye agatwara imirima yanjye agatwara amatungo yanjye, nemeye yuko igihashakiye azanyica, nemeye yuko azantoteza mu buryo bwose ashaka. Ukabyakira ukavuga utaha ari ku butegetsi afite imbaraga, ni ministre, ni umusirikare runaka, ubwo nta kundi nabigenza. Ukabyemera akajyaza agakora ibyo ashatse, ukabyakira ukumva ko ari bwo buzima. Icyo kintu abanyarwanda dukwiriye kucyanga urunuka bikomeye cyane, bikomeye cyane ndetse kurutaho, kuko ni nacyo cyasenye cyane igihugu cyacu. Kwakira akarengana ukabyemera, donc umuntu akaza aje kukugirira nabi, aje kukwica, aho kugira ngo akwice wirwanaho ntibazanye imbunda, wi azanye imbunda kandi biragaragara ko atari bugusige. Nta nubwo washaka ukuntu nawe byibuze nubwo ari bukurashisha imbunda, yazasigarana ikintu kimwigisha ko nubwo yakurenganyije byibuze atagombaga kubikora, ko nawe byamugizeho ingaruka. Umuntu araza akagufata ngo ni umusirikare, ngo ni umupolisi, ngo ni local defense, akagufata akagutera umugeri wa mbere ukamusaba imbabazi akazikwima, akagutera wa kabiri ukamusaba imbabazi akazikwima, ukamutera wa gatatu akagutera wa gatatu ukamusaba imbabazi akazikwima, akarindi yagutera wa kane n'uwa gatanu ukimurebera. Donc na nkubite kugeza igihe mviriye mu mwuka. Hoya, ibyo bintu kumvikane, ntihagire umuntu ugira ngo ndimo kwigisha abantu ibintu by'ubugizi bwa nabi cyangwa kuba bakwiga guhohotera. Ariko icyo ndimo nigisha abantu ni iki? Nuko ntabwo ugomba kwakira akarengane ngo ukemere. Igihugu gifite amategeko kigenderaho, umuntu wese ugomba guhanwa ahanwa hakurikijwe amategeko, agahanwa agahabwa igihano kigendanye n'icyo amategeko agena. Ariko umuntu kuza ngo nuko ari mutwara sibo, ngo nuko ari umukuru w'umudugudu, ngo nuko ari umukuru w'akagari, ngo nuko ari daso cyangwa inkeragutabara, ngo nuko ari umusirikare cyangwa meya, akaza akagutera imigeri, uri umuntu w'umugabo mugenzi we cyangwa uri umuntu w'umugore mugenzi we, ntabwo agutunze, nta kwambika, nta mwana wawe arihira ishuri, nta mwana wawe avuza, gusa ngo nuko akurusha ubushobozi, akagukubita umugeri wa mbere cyangwa urushyi rwa mbere, akagukubita urwa kabiri ukamusaba imbabazi akanga, urwa gatatu kugeza ubwo akuvunaguye. Ntabwo ibyo bintu ari byo. Ibyo bintu ni mubigenzura muzasanga nta handi biba, mbabwije ukuri ko nta handi biba. Nta handi hantu na hamwe umuntu umugabo ashobora kuza ngo akubite mugenzi urushyi rwa mbere, amukubite urwa kabiri, amukubite urwa gatatu. Byibuze ari ahandi wareba ikintu nawe umukoraho kimwe yashaka akakwica, ariko mu buzima bw'akazahora akizirikana. Ntago ibi bintu byo kwemera karengane abantu bakakakira bakavuga bati nibyo tubibayemo. Umuntu akaba afite isambu ye yasigiwe n'ababyeyi cyangwa se yaguze amafaranga ye, undi akaza akajya yahuramo amatungo ye ngo nuko ari umusirikare runaka ukomeye, akaragiramo amatungo, uwo ugahinga ibigori byamara gukura uvuga uti nzasarura ibigori, umuntu akaza ngo nuko ari umusirikare ukomeye muturanye akaragiramo inka ze, akabikora ku ihinga rya mbere, akabikora ku ihinga rya kabiri, ukibirebera ukibyemera uba warakiriye akarengane, uba warakemeye. Ugahinga amasaka yawe, umuntu akaza akayarandura, ubutaha akayahinga akayarandura, umuntu akaza akakubwira ngo ngutegetse kureka guhinga ibyo kurya mu butaka bwawe, ahubwo ngutegetse ko ugomba guteramo pasiparumu, inzara ikazajya kwica n'abana bawe ufite ubutaka bwawe. Bivuze ko niba ubyemeye wakiriye akarengane. Iki ni ikintu cyo kwangwa urunuka, kuko nta handi hantu. Mbabwije ukuri ko mu bihugu byose maze gutemberamo, yewe simvuga iby'abazungu, kuko ahandi mu bihugu by'abazungu inshuro nyinshi usanga iyi tegeko rihari bakunze kuryubahiriza uko riri. Ntibivuze ko abantu baho ari abamarayika, ariko inshuro nyinshi ukunze gusanga iyi tegeko rihari. Urishyira mu bikorwa akaba arizi ko rihari, urigenerwa akaba abizi ko rihari, bararyubahiriza, wenda akaba yagukosereza mu bundi buryo utabasha no kumenya, ariko itegeko rikaba ryubahirizwa. Ariko mbabwije ukuri ko mu bihugu bya Afurika ahantu nagenze naho haba abantu bateye gutyo, bashaka gukandamiza abandi, bashaka kurenganya abandi, ariko nabonye ko abaturage muri ibyo bihugu ntago bajya babyemera. Uzambuka ujye muri Tanzania, uzambuka ujye Bugande, uzagenda ujye muri Kenya, uzamanuke ujye muri Afrika ushake iyo ariyo yose, nta handi hantu ibyo bintu nabibonye usibye mu Rwanda. Mu Rwanda niho umuntu aza agasohora umugabo mu rugo rwe akamusambanyiriza umugore akabyemera. Ahandi yabikoze wa mugabo wabikorewe ashyirwa ruko
abimwitu iyo amategeko atamuhanye ubundi ikintu cy'ambere tugomba gushimbe na amategeko ariko iyo amategeko abyirengagije wa wundi ashirwa abimwituye ariko mu Rwanda niho umugabo baza bakamusohora nka bimwe twabonyeje ubundi muri banyahe bakamusohora bakamusambanyiriza umugore barangiza bakagenda agaceceka kabyemera gutyo mu Rwanda niho roko defense 10 cyangwa si nkera gutabara 10 ziza mu kagari gatuwe n'abantu 2000 zigafata amapiki zigasenya amazu banyirayo bahagaze gutya bareba ibyo bintu nta handi biba nimutanga urunuka iki kintu cyo kwakira karengane ngo mukirwanye ntabwo tuzigera tugira igihugu kizima ubutegetsi buzasimburanwa ishuri 1000 bikimeze gutyo njya mbireba nkabona mu bategetsi cyangwa se mu basirikare banakomeye umwe mugenzi we baramufashe bamuhemukiye none akabyakira abasigaye ntibigira icyo bibabwira ejo nanone bakaza bagafata mundi ejo bundi bagafata mundi ni uvuga ngo societe yose yemeye kwakira karengane ntabwo ibyo bundi bibaho uramutse utwaye umuntu wa mbere ukagenda ukamurenganya ugatwara kabiri ukaza kumurenganya buryo wa gatatu yakagombye kugira icyakora utari wa murenganya ariko ibyo bintu mu muryango nyarwanda warabyemeye nta handi biba ikindi kintu nanga urunu ariko kigendanye n'iki cya gatandatu tuvuyeho ni ukutirwanaho ubundi nyine bivuze ko wemeye akarengane wakakiriye ni gute ushobora kutirwanaho umuntu yaba yagutaye mu munigo arimo akujwigiriza kugira ngo umwuka uhere aho kugira ngo urwane witabara ugakomeza utakiraho hasi gusa kutamenya kwirwanaho ibinjya mbyumva ku banyarwanda baba mu mahanga ukumva umuntu aravuga ngo leta ngo yatwoherereje intore ngo nimudutabarize ibyo ngiye mu bihugu bya Zambia ndetse no mu Burayi ukumva ngo nukwitonda cyane ngo intore zaje ngo bari guhiga abantu ngo harabo bishe tujya tubyumva cyane cyane muri Afrika ngo nimudutabarize ariko mbere yuko bagutabarize wabibonye ko abo bantu baje kukugirira nabi kucyutirwanaho donc wavuye mu Rwanda kubera ikibazo wenda cy'umutekano wawe urahunze ugeze hanze wa wundi wahunze agukurikiyeyo kuki umuha umwanya wo kugira ngo agende yemye wowe abari uzabigenda wihishe uvuga ngo nibagutabarize ntago bishoboka ibyo rwose mbabwire ko icyo kintu mutari mwiga kugikosora ntikizahagarara ngira ngo murabizi ko iyi imbwa ikumokeye ukiruka ubu yihaye umwanya wo gukomeza kukwirukankaho ikageza naho ikurya ibi ndabibwira abanyarwanda bari hanze ndabibwira abanyarwanda bari mu gihugu uko byagenda kose ngenzi yuko mu muco w'abasokuruza bacu hari harimo guhagarara abantu bagahangana n'ikibazo wanapfa ugapfa wirwanagaho bakavuga bati ntacyo byibuze yapfuye kigabo yirwanaho ibi bintu ntago bije none muri 94 kubona akantu kagatera hamwe kadapima n'ibiro 40-50 gafite imbundi imwe yonyine kakaza kagashyira abantu barenga 100 mu gikundi kimwe kakabarundanya hamwe kakajya kica umwe kakarinda kabarangiza kuko nta kuntu ubundi umuntu umwe niyo yaba afite imbunda ashobora kwica abantu 100 atari kure yabo atari bomba bateyemo ngo nuko afite imbunda batari bamufata ngo bayimwambure bayimurashishe ariko abanyarwanda bemera karengane bamara kwemera karengane no kukakira bakananirwa kwirwanaho reka mbabwire hari igihe ko ibintu biba byateguwe n'ubutegetsi ababikora bafite imbaraga ariko nta kundi byagenda iyo mumaze kubibona ko ibyo bintu n'ubundi nta makiriro urahaguruka ukirwanaho ugapfa kigabo nigeze nsoma amateka y'intambara yo muri Afrika y'Epfo igihe cya apartheid abanyafrika y'Epfo babirabura barwanisha intwaro gakondo abazungu barwanisha imbunda ariko abirabura bakataka kugeza ubwo byibuze bashyikiriye umuzungu umwe cyangwa babiri ufite imbunda byibuze ya mbunda bamwambuye ikabasha gusova benshi mu birabura kugeza igihe nabo bagiye babonera ubufasha bubaha izo mbunda bahangana nabo kugeza ubwo abazungu babonye ahubwo ko nibatisubiraho hakiri kare bazabubambura ku ngufu bakabura byose bahitamo kuvuga ngo noneho ibintu Mandela amaze igihe asaba turabyemeye noneho twemeye gushyigirana namwe imishyirano twemeye kugabana ubutegetsi si izindi mpuhwe bari bagize nuko babonaga abo bantu barabaye determine bavuga bati tugomba kwirwanaho kugeza igihe turokora ubuzima bwacu n'ubw'abacu ariko mu Rwanda akantu kagatera hamwe
kakaza kagapfukamisha abantu kakabatemagura ibikanu kakabatemagura amaguru kakabica akantu kakaza ngo ni uko ngo ari inkotanyi yatsinze narabibonye muri 94 ngo ni uko ngo ari inkotanyi yatsinze kakaza kakirirwa gashimuta abagabo bose muri karitsiye kabajyana uwajyanye uwo munsi ntagaruke ejo uwo bajyanye ntagaruke ejo undi uwo bajyanye ntagaruke karaho ngaho abantu nibitabare ndababwiza ukuri ko ni ubutegetsi bwaba bwafashwe nka kuriye ntabwo abantu bakwiriye kwemera akarengane umuntu wakoze ibyaha w'interahamwe akabihanirwa ariko abatarabikoze bakagumaho kandi bakagumana icyubahiro cyabo cy'umuntu n'uyu munsi nibyo bikomeje ndakumva umuntu ngo mwitonde cyane ngo iriya ngo ni intore wati intore mwiza yihishe okay izakora wenda ibyo ishaka gukora yihishe ariko niza kumugaragara ukayihisha ukagenda wubamye ngo nuko ari intore uzamenye ko ari ikigo uri ikigwari nuko mwitondera cyane uriya ni intore nuko mwitondera buriya babaje kuneka ariko bakuneka wowe nta bwenge ugira wowe kuki utabaneka ibi ni ibintu 10 byo kwangwa urunuka mu muryango nyarwanda kutamenya kwirwanaho ikintu cya 8 nanga urunuka kubanya mwigendaho mu muryango nyarwanda sinzi niba mu byukuri mu bihe byashize ariko uko njya mbyumva iyo nteye icyumvirizo numva ko ababyeyi bacu n'abasokuruza bacu atari ko bari bateye numva barafatanyaga muri byinshi ariko abanyarwanda b'iki gihe bafite ikintu kibi cyane cyo kuba nyamwigendaho nyamwigendaho akantu fite gashobora kumfasha ariko kakaba kafasha na runaka oya simbishaka kandi ashaka ko kamfasha njyenyine uriya katamufasha ejo tukangana cyangwa kanduta akakihererana cyangwa se akavuga ati nge nzagenda mbe hariya nzimenya ninsonza nsonze nimbaho neza mbeho neza nindwara nirwaze nimfa ngo nibumva mbanukiye bazampamba ariko nta muntu ushaka kubana nawe icyo kintu cyanyamwigendaho cyaje gute mu muryango nyarwanda ntago mubona ko mu byukuri ari ikintu cyo kwangwa urunuka umunyarwanda agira gutya agahaguruka mu Rwanda yagera muri Kenya bamubwira bati hari hari umunyarwanda mwene wanyu yagufasha aho kugira ngo ajye yahuga agakwepa agaca ku ruhande wa wundi nawe uri muri Kenya baje basanga nawe bakamubwira bati hari umunyarwanda uvuye hariya mu Rwanda aho kugira ngo amwegera mubaze amakuru bite mu gihugu iwacu bimeze gute nagufasha iki ahubwo nawe agaca hariya ku ruhande ariko ibyo byose bifite aho byaturutse byose tubyanduzwa n'abategetsi byose tubyanduzwa n'abitwa ngo nibo badukuriye ngo nibo batubanjirije badutanze kubona izuba nibo bagenda babyanduza abantu gutyo ariko reka mbabwire ni umugani wa kera singe wawuciye wenda hari umuntu yavuga mu bundi buryo ariko reka tuvuge ukuri baravuga ngo umugabo umwe agerwa kuri nyina wenda abawucaga icyo gihe babaga bashaka kwerekana ko umuntu w'umugore ari umuntu w'umunyantege nkeya bakavuga bati umugabo umwe burya ntaho abataniye na nyina ntaho abataniye n'umugore wenda siko muri kino gihe bimeze ko bisigaye bigaragara ko hari n'abagore bashoboye bashobora kugira ibyo bakora birenze iby'abagabo ariko icyo babaga bashaka kuvuga aho ngaho iyo bavuga ngo umugabo umwe agerwa kuri nyina babaga bashaka kuvuga ko iyo uri wenyine imbaraga zawe zonyine ziba nkeya zigira umumaro muto kuruta ko wahura n'abandi bantu mugafatanya ariko abantu bize kuba banyamwigendaho usanga umuntu nyine agenda akwepa kwepa yihishahisha abavuye mu gihugu baza bihishahisha abo basanze hanze kandi aribo bagombye kubafasha abari hanze baba bihishahisha abavuye mu gihugu yewe n'abari mu gihugu mwo hagati umuntu aza akwegera ukitonda cyane ugasanga abantu bari no kwitonda buriya afite ibimugenza buriya afite ibyaje kumva buriya ariko ibyo byose aho byaturutse murahazi ariko icyo nshaka kubabwira nuko tugomba kurwanya nyamwigendaho tukacyanga urunuka kuko ni kimwe mu bintu bituma abantu batabasha kubaka imbaraga zabo kandi ubumwe nicyo kintu cya mbere cyubaka imbaraga ikindi kintu rero nanga urunuka mu banyarwanda ni ikinyoma n'uburyarya kinyoma n'uburyarya abanyarwanda bafite ikinyoma muri kino gihe buzuye ibinyoma biragoye kugira ngo uzizere ko umunyarwanda muri kino gihe akubwije ukuri biragoye cyane biragoye cyane benshi bavuga ko bikomoka ku mateka igihugu cyacu cyagiye kinyuramo ariko hari n'igihe umuntu akubeshya ikintu ukabona nta n'impamvu yakagombye kubimuteye kubeshya ukabona akubwije ukuri nta mukiro wundi yari kuba guhaye ariko agahitamo kukubeshya ukabona akubwije ukuri
ntacyo yari guhomba ariko agahitamo kukubeshya. Ariko umunyarwanda w'iki gihe yize ikintu cyitwa kubeshya. Kubeshya barabeshyirana mu buzima bwabo busanzwe, barabeshyirana mu miryango, barabeshyirana mu nshuti, yewe barabeshyirana byagira rero kuri politike igihugu kigenderaho muri kino gihe, ugasangana ibibazo bikomeye. Ukibaza ute se iki ngiki cyo cyaje gite mu byukuri? Cyaje gite kugira ngo umuntu yumve ko agomba kubaho abeshya, agatungwa n'ikintu kimeze nka escroquery, ugasanga umuntu arumva ko kubeshyira mugenzi we ari byo biri mu kubaho neza aho ari iyo mu mahanga, akumva ko kubeshyira mugenzi we ari byo biri butume hari wenda agira agaciro. Iki kintu cyo kubeshya n'uburyarya ni ikintu cyo kwangwa urunuka, ku buryo abanyarwanda nitutagikosora isi yose izatwota. Kandi bimaze kugaragara inshuro nyinshi, iyo uganiriye n'abanyamahanga usanga bakubwira bati abanyarwanda ntimuvugisha ukuri. Barabivuga, niba mwebwe batari babibabwira muzabigerageze, muzagerageze kujya muganira n'abanyamahanga cyane, muzabyumva ko niko bamaze gufata sosiyete nyarwanda, badufashe nk'abantu bababeshye, badufashe nk'abantu bababeshye. Ariko mu by'ukuri burya nyine nanone reka nkakomozeho, kuko nako mpise nkibuka umwera uturutse bukuru bucya wakwiriye hose. Ejo bundi Perezida wa Repubulika arimo asobanura ukuntu Rusesabagina yageze i Kigali, yaravuze ngo ntago twamushimuse ngo ariko twaramubeshya arizana. No, uvuga ngo abantu barabeshya kugeza ubwo n'umutegetsi uyobora igihugu ajya imbere y'abaturage ayoboye akavuga ati tugomba kubeshya. Sibye ko atari na rimwe yabivuze, hari n'igihe yigeze kuvuga ati njyewe ushatse kunzanaho utuntu n'utundi njye nakugerekaho urusyo. Burya kugerekaho umuntu urusyo ni ugufata ibintu ukabimugerekaho atari byo. Burya uramutse ube uvuze uti umuntu yibye kandi koko yibye, ntabwo uba umugeretseho urusyo. Ariko uramutse ufashe ikintu ukagihisha, warangiza ukagenda ukabwira nyiracyo uti runaka niwe wakibye namubonye, burya uba umugeretseho urusyo. Burya rero kuba Perezida yaravuze ati njye nakugerekaho urusyo biri muri iyo mvugo yitwa ikinyoma, yitwa kubeshya. Urumva rero ko mu by'ukuri ntabwo ari ibintu nahimbye, nta nubwo biri kuri Perezida gusa, biri mu muryango nyarwanda barabeshyirana. Umuntu agira gutya agaterura ibigambo akagenda akabikubita mu bantu, akakubeshyera ibintu utigeze ukora, akakubeshyera ibintu utigeze uvuga kugira ngo akwanduze gusa. Kandi yarangiza agakora ikintu cy'uburyarya, we akagenda akajya imbere ya wa muntu akiriza amarira nk'ay'ingona, akigira mwiza, ikintu cy'uburyarya cyo kubeshya abantu. Ariko ikinyoma ntigitera kabiri. Iki kintu niba muzi ubwenge nk'abanyarwanda, ndababwiye ngo mucyange urunuka. Ni ibintu 10 nabateguriye kubabwira ngo ibi bintu 10 byibuze tubashije kubikosora mu muryango nyarwanda, tukabyanga urunuka umuryango nyarwanda wabo muzima. Reka ngaruke ku kintu cya 10 cyitwa gutinya abategetsi cyangwa se gutinya ubutegetsi. Kirajya gusa n'icya mbere kuko hagarukamo ubwoba. Ariko noneho reka tugaruke ku kintu cyitwa gutinya by'umwihariko ubutegetsi. Ngereka mbabwire ko kugeza aka kanya nk'uko nkunze kubibabwira, leta cyangwa ubutegetsi buba buriho ntabwo ari umubyeyi wanjye. Iki ndakibahakaniye n'undi munyarwanda wese uzajya akomeza kuvuga ngo leta ni umubyeyi, azajya amenya ko arimo kwihamagarira gukandamizwa, azajya amenya ko arimo kwihamagarira guhakwa no guhakirizwa. Ntabwo leta ari umubyeyi, leta ni umukozi w'abaturage. Ariko ikibazo dufite mu muryango nyarwanda, dufite ikibazo cyo gutinya abategetsi. None se ubundi mu buryo busobanutse, niba umuntu yaraje akiyamamaza akagusaba amajwi ukamutora nk'uko biba bivugwa ko ariko byakozwe, ni wowe umushyize muri uriya mwanya, ni ukuvuga ngo uba ufite n'ubushobozi bwo kuwumukuramo. Ariko iyo ashatse kubohoza za mbaraga zawe akazigirize, agatangira kugutera ubwoba, nawe ukabyemera, ni ikosa rikomeye cyane. None se umuntu araje mu gace runaka, yari umuturage usanzwe mugenzi wawe, yakoraga akazi gasanzwe kamubeshaho mu buzima busanzwe, ntaho mutaniye rwose, ariko araje apfukamye aho ngaho ati nyabuneka nimungirire icyizere, nzajya kubahagararira mu nteko ishinga amategeko, ni nkaho ni ijwi ryanyu abatwaye, muzajya mumubwira ibyo mutekereza n'uko mwifuza kubaho abijyane mu nteko ishinga amategeko, ni intumwa yanyu, ntabwo ari ugiye kwivugira. Ariko yamara kugerayo
ugasanga umuntu mwitonde cyane uriya ni depute mwitondere cyane uriya ni depute uriya agufungishije ntiwazavamo witonde cyane uriya ni ministre agufungishije ntiwazavamo nyamuneka mwitonde cyane dore meya arahageze buriya yagukubitija n'inkera gutabara ugapfa ukarangira ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki ntago mvuze ngo abantu bubahuke abategetsi babasuzugure ariko umutegetsi ikintu cyambere umuryango nyarwanda ugomba kwishyiramo gishobora gukosora imibereho y'abanyarwanda nuko umutegetsi uhereye kuri perezida wa Repubulika ukageza kuri bano batoya bitwa bande ba mutwara sibo uhereye kuri perezida wa Repubulika ukagera kuri mutwara sibo umunyarwanda kugira ngo iki kibazo gikemuke agomba kumva yuko aba bantu ari abakozi be nabakozi be shuti muduteze amatwi reka mbasetse akantu abenshi batazi wenda nanjye nari nkiri muto ariko icyo gihe narabimenye barabivuze ndabimenya mu gihe cya perezida Habyarimana iyo abantu bajyaga gutora batoraga ibara kuko yari umukandida umwe rukumbi batoraga ibara hari ibara ry'icyatsi n'ibara ry'ikigina kigina ndibasobanurire gute ubwo ni nk'ibara rijya gusa na shokora ngira ngo sinzi ubwo ngubwo wenda nibeshye bankosora nukuvuga ngo habaga hari amakarita abiri nge yarinzavaho ntari natora ntago nigeze ntora ariko ngira ngo mu byukuri abatoraga kugira ngo byitwe ko watoye perezida Habyarimana wagombaga kuba watoye ibara ry'icyatsi iyo rero watoraga ibara ry'ikigina ubwo nuvuga ngo wabaga watoye nabi ntago wabaga wamutoye hari abantu rero bo ku Gikongoro prefecture ya Gikongoro bitaga ngo nabantu babatebo ariko mu byukuri batarabatebo iyo bakwitaga ngo umutebo baga bashaka kuvuga kudasobanukiwe kutari umunyamugi kutajijutse bakavuga ko abantu ba Gikongoro rero ngo ari abatebo ariko wajya kureba ugasanga mu byukuri ntabwo abo bantu ari abatebo ahubwo ni abantu bajijutse cyane noneho abantu bo ku Gikongoro rero ubwo ndavugira ku matora ya nyuma kuko niyo nabashije kumenya abantu ba Gikongoro rero bagira gutya batora ikigina umubare munini muri Gikongoro bitorera ibara ry'ikigina noneho mu yandi ma prefecture hose bagenda batora icyatsi cyatsi cyatsi bageze muri Kibuye nyine bagiye kubarura amajwi basanga ni ikigina baravuga bati ba bantu kuko nabatewe burya ntibazi no gutandukanya ibara ry'icyatsi n'iry'ikigina donc bo bagashaka kwerekana ko bari abantu batoye ikigina ntabwo ari uko badakunda Habyarimana ntabwo ari uko batamushaka ahubwo nuko ari abatebo ari abantu batajijutse batazi gutandukanya ibara ry'ikigina n'icyatsi or abantu bo bari babizi icyo barimo gutora bo bari nuvuga ngo abanyagikongoro nibo bantu ba mbere basobanukiwe ko hatagomba kubaho umukandida umwe rukumbi icyo gihe rero ndabyibuka bahise bavuga bati no ku Gikongoro amatora agomba gusubirwamo hanyuma baka noneho mukajya kubigisha mukabigisha gutandukanya ibara ry'icyatsi n'iry'ikigina noneho bakamenya ko bagomba gutora icyatsi kibisi amatora rero bayasubirishijemo icyo gihe ku Gikongoro bayasubirishijemo babantu babanjije no kwigishwa noneho kuko babanjije kohereza abantu bo kujya kubigisha babafashe nyine nk'abatebo batazi icyo barimo bakora bati mumenye ko hano ari icyatsi iyo hatoye utoye Habyarimana watora hano ukabutamutoye no kuvuga ko uraba wisha amatora bati rero noneho mugiye gusubiramo amatora noneho mutore icyatsi kibisi bati yego bagiye gutora babatebo bamwe bitwa batebo ngo badasobanukiwe kandi banabyigishijwe noneho bahita bongera bitorera ikigina bishatse kuvuga ko vraiment rwose congratulations ku bantu b'abanyagikongoro burya nibo bantu ba mbere mu Rwanda nibo bantu ba mbere mu Rwanda basobanukiwe ko umukandida umwe atari byiza noneho rero kuko bamaze kwitorera ikigina bwa kabiri nibwo abantu bavuze batari ko ba bantu ubanza harimo abantu bakanuye ijisho bazi neza ibyo barimo bakora ariko njyewe na n'ubu nabibashimira kuko mu byukuri habayemo ikintu cyitwa kudatinya abategetsi ukamwereka icyo utekereza ukamwereka icyo wifuza nge ntoye ikigina kubera ko ari cyo nshaka se tu urumva ariko noneho nyuma ya 94 niba ari uko mu byukuri hari haciyemo intambara hapfuye abantu benshi hagize gute ubu tugirinze tugeza mu 2020 ngewe ibintu mbabwira ni ibintu nakurikiranye cyane kuva muri za 94 kurinda ngeza kugeza muri za 2000 nakangahe ni ibintu nakurikiranye cyane mbabwije ukuri ko kandi niba mbeshya niba mutekereza ko mbabeshya FPR izemerere umukandida umwe cyangwa babiri
ibemerere ntibabangamire mu kwiyamamaza ntibabangamire mu gushaka abayoboke ibashyire hariye biyamamaze binyamamaze n'umukandida wayo bemere ko haba amatora ashingiye kuri demokarasi muzareba amajwi zagira niba bavuga ko mbeshye icyo kintu bazagikore bazagerageze gusa bagikore bavuge batari ko reka turebe mu by'ukuri koko niba tumaze kubaka izina muri kino gihugu noneho tufate umukandida rwose tumwemerere tumubangamire mu kwiyamamaza ntitumubangamire mu gushaka abamusinyira tumwemerere yamamazanye n'umukandida wacu turebe amajwi umukandida wacu azagira ndababwiza ukuri ko biriya bintu byo kuvuga ngo umukandida wa FPR ngo yagizwe amajwi 90 nangahe ikinyoma mutupu kabisa ikinyoma cyuzuye 100%. Impamvu mbibabwira murayizi muri 2003 mu matora yo muri 2003 ngiyewe nakoze ku biro by'itora nzi ukuntu byagenze nabonye ukuntu impapuro zishanyagurwa bakazana izindi bati mutereho musinye mugire gute bakazana abantu mu byumba bo kongera gutora bushyashya nge narabibonye ariko ubu mu 2022 mu matora y'ejo bundi muri 2017 kubera gutinya ubutegetsi kubera gutinya igitugu cya gisirikare abantu bagize gutya barabwirwa bati mugomba gusinya impapuro mugasinya ko mwemeye ko umukandida wa FPR Inkotanyi avuga Perezida Kagame yemerewe kwiyamamaza birenze inshuro imwe ni ukuvuga ngo ya ngingo yariho yamukumiraga iveho yemererwe kwiyamamaza abantu benshi muri bo mu Banyarwanda twagiye tuvugana abantu batwandikiye za email abantu batubwiye ibintu byinshi ntago bari d'accord ko Perezida Kagame yakomeze naziriya mpapuro benshi bazisinye batabishaka ariko barazisinye bajya no gutora nyine bikagaragara ko batoye 99 urumva se ntaho bitanira na ba bantu bo ku butegetsi bwa Habyarimana babaga rimwe na rimwe badashaka ko yakomeza ariko bakitorera icyatsi n'uwatoye ikigina bakavuga bati buriya n'ukubera ko ari umutebo kandi yabikoze abizi ariko gutinya ubutegetsi bigakabya ni ikintu kibi cyane ntago bishobora gutuma umuryango nyarwanda ukira none se niba umutegetsi wese ugiyeho agomba kuvanwaho n'urupfu kandi haba hari itegeko nshinga ntago mubona yuko mu by'ukuri kiba ari ikibazo gikomeye ntago mubona ko iyavanweho n'urupfu bigira ingaruka ku muryango nyarwanda wose ndibuka Perezida Habyarimana hari umunyamakuru wigeze kumubaza ku bigendanye na za manda no kumubaza niba atava atasezera ku butegetsi aravuga ati ibyo ngibyo muzabibaza abanyarwanda ariko kubibaza abanyarwanda se bisobanuye iki kandi wababwiye ko bose bagomba gutora icyatsi kibisi none uyu munsi Kagame baramubaza bati kubera iki wahinduye constitution akavuga ati muzabibaza abanyarwanda abanyarwanda nabo bakabyemera bagakoma amashyi bati nitwe twabiyemeye kandi mu byukuri babizi ko atari bo babyemeye icyo ni ikintu kitwa gutinya ubutegetsi ukabutinya mu bitari ngombwa ntabwo nigisha abantu kuvogera no gusuzugura abaturage abategetsi ariko ndababwira ngo umutegetsi ni umukozi wawe agomba gukora ibyo abaturage bashaka bifuza ntabwo agomba kuza ngo abahahamure ngo abasinyishe ibyo mudashaka ngo abategeke gukora ibyo mudashaka kandi ari mwe mwamushyizeho nyine birazwi ko ubutegetsi buriho bwafashe ubutegetsi ku mbaraga za gisirikare ntabwo ari abanyarwanda babushyizeho ariko nyuma yuko ubwo butegetsi bufashwe ku mbaraga za gisirikare bashyizeho ikintu kimeze nk'amatora noneho bakereka abaturage ko ari bo babashyizeho noneho abaturage nabo niba banyomoze mu rwego rwo kwerekana koko mu by'ukuri batarimo kwemeranywa na cya gitsure cya gisirikare nibange ko babasinyisha izo mpapuro gutinya abategetsi ejo bundi muri banyahe baraje barabwira bati muri isenyera amazu ku ngufu kandi na televiziyo y'u Rwanda niza muyemerere ko ari mwe mwayisenyeye abantu barabyemera mwigeze mubona umuntu w'igicucu hehe se watanze ubusore bwe bwose kugira ngo abone aho yakwikinga imvura n'imbeho yarangiza akurira inzu ayakayisenyera hari ikigoryi nk'icyo kigeze kibaho mu muryango nyarwanda ariko kubera gutinya ubutegetsi gusa abantu baravuga ngo nitwe twisenyeye shuti mwarimo duteza amatwi dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tubabwira ngo ibi bintu 10 kambi basubiriremo ubwoba bukabije kumvira no gukeza ingoma bikabije guhakirizwa guhora mu matiko ubugambanyi kwakira cyangwa se kwemera karengane kutamenya kwirwanaho kuba nyamwigendaho ikinyoma n'uburyarya gutinya abategetsi bikabije ibyo bintu 10 mu byangurunuka mugerageze kubikosoraho muri hirya no hino
ubundi muzarebe ko tutagira umuryango nyarwanda muzima umeze nk'indi miryango y'ibindi bihugu. Muzarebe ko noneho tudahuriza imbaraga hamwe tukubaka igihugu cyacu turi umuntu umwe. Ariko iki igihe cyose tugifite ubuntu bw'ubucakura n'ubudumbi dumbi, hari umugabo umwe nakundaga cyane wakundaga kujya avuga ngo ubudumbi dumbi. Igihe cyose tugifite ubuntu bw'ubudumbi dumbi muri twebwe, ntimuzibeshye yuko tuzigera tugira societe nzima. Murakoze cyane, dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, tubifuriza amahoro, ishya n'ihirwe. Tubasaba gukomeza gutanga ibitekerezo byanyu ku rubuga biza tubireba, mutwandikira kuri email yacu mporanepo@gmail.com cyangwa se mutwandikire biciye ku rubuga rwacu rwa YouTube, muduhe ibitekerezo. Tubasabe musangize ibiganiro byacu bagenzi banyu, tunabibutsa gukora subscribe. Kubavuga icyongereza ni inyuguti ziraho hasi ikiganiro ziba zitukura, iyo utigeze uzikandaho ziba zitukura, ijambo ryitwa subscribe, naho mu gifaransa ni sabone. Iyo umaze gukandaho rero no kuvuga ngo zirahindura ibara, ntizongera gutukura. Ubwo niba warakanzeho ntago zikiri umutuku, ariko niba ubona zikiri umutuku umenye yuko mu byukuri utari wakandaho. Kandi ibyo ngibyo icyo bigufasha ni ukubona ibiganiro byacu bigisohoka utagombye gutegereza igihe kinini. Murakoze cyane, mwari kumwe na Jeanne Pomusene mpora musanga, ni mu kiganiro biza tubireba tugaceceka. Tubibutse ko ari ikiganiro twateguriye Abanyarwanda mu rwego rwo kubashishikariza gucika ku muco mubi wo kurebera ikibi icyo ari cyo cyose, uwaba gikorwa ari we wese n'uwaba agikorerwa uwo ari we wese. Mugira amahoro kandi mugira umunsi mwiza. Mugira umunsi mwiza. Mugira umunsi mwiza. Mugira umunsi mwiza.